kumva abantu benshi bavuga ngo isabato isabato haraho dusoma muri Bibiliya ngo isabato cyari kiruhuko cy'umwaka ahandi tukumva abandi bavuga ngo Imana yaremye mu minsi itatu kumunsi wa karindwi araruhuka ese wa karindwi ni ubuhe ni kuri iki cyumweru ni ku cyumweru twita ku cyumweru ni kuwa gatatu cyangwa isabato n'umunsi wose wo kuruhuka isabato uzamura ijwi isabato n'umunsi wa karindwi Nshuti bakundwa bakwizera Yesu TV muri kwisi yose mutwitegereza mu Rwanda mu Burundi Congo Tanzania Kenya Uganda Afrika yose diaspora bari muri America abari muri leta ya Ohio abari muri Arizona Washington Texas abari muri Phoenix muri leta zitandukanye zo muri America Canada Australia muri Europe turabasuje mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Tubibutse rero hano muri aka kanya turi ku rusengero rwitwa umusozi w'ibyiringiro ruyoborwa na Apostle Mukabadegeriliani murabubona nk'umutumirwa nuko turi turi kuri ofisi yiwe ariko n'umutumirwa muri iki kiganiro. Ibumoso bwanje iburyo bwanje murahabona umukozi w'Imana muvuga butumwa w'ibitabo bwirisha ubutumwa ibitabo byiza mu itorero ry'abadventiste umunsi wa karindwi muzi kuva kera yitwa Ngirishuti Bernard ariko niho abayeho n'umukuru w'itorero yabaye n'umukuru w'itorero ahantu bita Inyarurama mu karere ka mucyari komine Ntongwe ubu ni akarere ka Ruhango twifuje no gutumira umudventiste w'umunsi wa karindwi no gutumira aposo mpuzamahanga mwivuga butumwa kugira ngo tumenye isabato ni iki hanyuma aposo natubwire umwuka wera mu kirokore bisobanuye iki aposo Yesu ashimwe Yesu ahabwe icyubahiro ndagushuje Bernard amen Imana ibahe umugisha amen turahera kuri umuvuga umwadventiste w'umunsi wa karindwi Bernard kumva abantu benshi bavuga ngo isabato isabato haraho dusoma muri Bibiliya ngo isabato cyari kiruhuko cy'umwaka ahandi tukumva abandi bavuga ngo Imana yaremye mu minsi itatu kumunsi wa karindwi araruhuka ese wa karindwi ni ubuhe ni kuri iki cyumweru ni ku cyumweru twita ku cyumweru ni kuwa gatatu cyangwa isabato n'umunsi wose wo kuruhuka isabato uzamura ijwi isabato ni umunsi wa karindwi nk'uko bibiri biduhamiriza iyo dusomye ara mu itangira igice cya kabiri guhereye ku murongo wa mbere kugeza wa gatatu yego hatugaragariza yuko ari umunsi wa karindwi kandi iyo dusubiye mu itangira igice cya mbere mu irema ry'isi dusanga ku munsi wa karindwi ari isabato kuko ku wa gatandatu ahitwa ku wa gatanu niho umuntu yaremwe kandi niho yacunguwe tuzi yuko mu itangiriro ya mbere Imana ijya kurema yagendaga irema bukagoroba bugacya iteka umunsi watangiraga izuba rirenze ukanasoza izuba rirenze noneho bwazacya hakaba ari undi munsi kuko umunsi wa mbere waga warangiye izuba rirenze yego ubwo rero bya tugenda dusoma mu itangiriro igice cya mbere cyose kigenda cyerekana uko ibintu byagiye biremwa bigejeje kuwa gatandatu Imana irema umuntu imaze kumurema bukeye imuremera n'umufasha umukwiriye nk'uko bibiri bitubwira kuwa gatandatu umufasha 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 ubwo ni iki umugore we aha abantu benshi bavuga ngo umugore umugore bibiri bitubwira umufasha yego noneho kuwa karindwi Imana iruhuka imirimo yayo yose yakoze iruhuka isabato yego irangije iyiha umuntu bararuhukana yego barawizihiza yego ubwo ni umunsi wa karindwi buracyahabwa wa mbere nk'uko tubibona hariya mu gihe cy'urupfu rwa Kristo nanone mu icungurwa ryacu nubwo apostle yavuze yuko twiziza isabato ariko tukirengagiza umwami w'isabato yego Kristo umwami w'isabato yaruhukiye isabato mu gituro kuwa mbere w'iminsi irindwi iminsi itatu ishize nk'uko yari yarabibwiye abigishwa be niho yazutse mu rubungabunga kuwa mbere w'iminsi irindwi ubwo ni ryari ni ku cyumweru aho bita ku cyumweru ubwo rero niho bibiri tugaragariza yuko
ibyivuga ari ukuri kuko umwami w'isabato yaruhukiye isabato mu gituro bucya kuwa mbere w'iminsi irindwi nk'uko yari yarabivuze aruhuka azuka aribwo abagore bajyaga kureba igituro cye bagasanga imvi irimo ubusirangaye bakagenda kuvuga inkuru nziza aribwo Mariya Magdalena yahuraga nawe imbere mu gashyamba atazi uwo ari we akagenda amuvugisha amubwira ko umwami we bamwibye bamukuyemo ataza aho bamushyize umwami we aribwo yamubwiraga mu rurimi rw'iwabo noneho yumva niwe ashaka kugira ngo amuhobere amwishimire yuko abonye umwami we arangije aramubwira ati ntunkoreho ntarava kwa data kureba ku gitambo cyanjye cyemewe igitambo cya Yesu cyemewe mu yandi magambo yari yaje kuba igitambo yari yaje kuba igitambo cy'umuntu kugira ngo azabone ukuntu azamucungura kandi ko ku gihe cyari kigeze amaze kumucunga ubwo noneho nibwo Mariya yamubwiye ati noneho Yesu aramubwira ati noneho genda ugiye i Yerusalemu kuko abigishwa bari mu majune ubahumuriza ubabwira ibyo ubonye noneho Mariya ahita agenda ajya kubibwira abigishwa ba Yesu aribwo bazaga kureba na ba Petero na ba Yohana basanga umwami atakiri isabato rero ikitwibutsa itwibutsa irema ikatwibutsa no gucungura kuko twaremwe kuwa gatandatu kandi ducungurwa kuwa gatandatu twaremwe kuwa gatandatu ducungurwa kuwa gatandatu Bernard abantu benshi bakunda kwibaza isabato ni iki isabato n'agakiza ese isabato n'agakiza cyangwa isabato ni igishushanyo kiraho abantu bagifata igishushanyo mbere yuko twakira apostle Liliane isabato n'agakiza Isabato n'agakiza ni ikimenyetso cy'Imana niyo isabato mu mategeko 10 y'Imana niyo ifite kashe y'Imana kuva 31 uhereye ku murongo wa 12 ukageza 18 hatugaragariza ko hari ikimenyetso cy'iteka ryose hagati y'ubwoko bw'Imana nayo urumva kuko ntabwo bavuze ko hari ikimenyetso cy'Abisirayeli bakera bariho icyo gihe ahubwo ni icy'iteka ryose baba babayeho n'abazabaho kugeza isirangi urakoze cyane turagaruka mu kanya reka twumve apostle Liliane apostle Liliane wumvise umukuru w'itoro w'abadivantiste icyo avuga ku isabato ese uremeranwa nawe ibyo avuga niko kuri twacunguwe ku bw'isabato ntago nge urakoze cyane ntago nge nemeranwa nawe ntago twacunguwe ku bw'isabato twacunguwe n'umwami wacu Yesu Kristo ku bw'amaraso yiwe ntabwo twacunguwe ku bw'isabato kuko Yesu ari nawe yigize kugera akira abigishwa be amahundo kandi ku isabato hari n'imirimo myinshi yagiye akora ku isabato yego bivuga ngo rero Yesu niwe mwami w'isabato turuhukira muri we uburuhukiro bwacu buboneka muri Kristo ntabwo burubonekera mu minsi umunsi ushobora kwira utavuye izuba yego umunsi ukwira ubwo imvura kuva mu gitondo kugeza nijoro yego ariko Yesu agahora ari maso muri twebwe amen amen bivuga ngo rero akunze kuvuga amagambo amwitangiriro akavuga mu kuva akavuga mu hehe ariko ndashaka kumubwira ko Yesu yagiye kumusaraba yego eh ntago ari amagambo nyapfo byo amwitangiriro n'ahandi mu gihe mu bitabo bya by'ubutumwa bwa kera ariko ndagira ngo mubwire neza yuko Yesu ni umwami w'isabato kandi uburuhukiro bwose tubonera muri we umwenda wa ukingirije ahera h'urusengero maze gutabukamo kabiri bahawe uburenganzira bwo kwigerera ahera kandi noneho ijwi rivugira mu ijuru atari mu isi biravuga ngo gucungurwa k'umwana w'umuntu kugeze gute kurabonetse aho ngaho ndabyemeranwa nayo ko ku isabato ariho wa gatandatu ariho Yesu murungabunga mu rukerera yavuye yagize gute sinzi ubukunya yabivuzeho abisobanura yazutse ndabyemera njyewe ariko nanone kuba ari umunsi yazutseho ntabwo ari umunsi tubonera ko uburuhukiro ntabwo ariho tubonera uburuhukiro ntabwo njye mbyemeranwa nawe ntabwo dukirizwa mu minsi ntabwo dukirizwa mu bihe ahubwo dukirizwa muri Kristo Yesu umwana w'intama w'Imana bivuga ngo rero ku wa mbere wakizwa ukaruhukira muri Kristo ku wa kabiri wakizwa haleluya ukaruhukira muri Kristo bonesti enewa nini tango ayasi yabo haleluya wakizwa ukaruhukira muri Kristo ku wa kane waruhukira muri Kristo iminsi yose no ku wa gatandatu no ku cyumweru niwe mwami w'isabato umwami wa Yesu Kristo Yesu agwe umugisha amena ngira inshuti Bernard Apostle Liliane aragira ati isabato ntabwo ari agakiza ku mukristo
Isabato nu guhitamo umunsi wo kuruhuka nkuko uyu munsi wa none turi kuwa uyu munsi turi kuwa nubundi turi ku isabato ubu turi ku isabato nyirango uyu munsi kuwa gatandatu aha kuwa mbere abantu bashobora gufata umunsi bakavuga bati mwise ikiruhuko niki ushobora kubwira abantu kuko iyo dusomye abaheburayo ibice byaho bine umurongo wa 9 haravuga ngo reka twasome haravuga ngo nuko rero kubwibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana niki uyu murongo washakaga kuvuga iki kuko hejuru havuze ngo iyo Yosua abaruhura Imana ntiyajyaga kuvuga iby'uwundi munsi w'ikiruhuko none uyu munsi w'ikiruhuko wundi waje nyuma y'amategeko ya mbere urabihuza ute n'isabato ariko gakiza uriya munsi reka tusomere iriya iyo Yosua baruhura Imana ntiyajyaga kuvuga iby'uwundi munsi bayandi magambo mu gihe cy'abanyamategeko isabato ntibayubahirije hanyuma rero bibiliya ivuga ngo kandi turi mu baheburayo ngo iyo Yosua aza kubaruhura Imana ntiyari kuvuga iby'uwundi munsi urabihuza ute ko numva nange shobora gushyigikira apostoli Yohana wahana urakoze cyane impamvu aho ndi bubihurize aho ndi bubihurize yego nuko nubwo abisiraheli bananiwe gukomeza amategeko nkuko byari bikwiye ariko igihe cyarageze Kristo amaze kuza kuko icyabananiraga ni ibyasuraga Kristo uzaza ariko noneho Kristo amaze kuza yego bya bindi byabananiraga yego abibahurijeho nabo kuko ntabwo Kristo ibyo bavuze isabato baba bavuze itegeko ry'Imana itegeko ry'Imana none itegeko ry'Imana Kristo ubwo yaravuze Matayo 5:17 ngo ntabwo yaje kuvanaho amategeko cyangwa ibyahanuwe ngo ahubwo yaje kubikomeza ngo ndababwiza ukuri yuko uzica rimwe ryo muri ayo ngayo naho ryaba ryoroheje hanyuma yayandi ngo akigisha n'abandi kubigenza bityo ubwami bwo mu ijoro zitwa muto none isabato iri mu mategeko y'Imana 10 Mbese Kristo kwa taje ngo arikureho Kristo kwa rukwa gisabato Luka 4:16 hasome Luka 4:16 eh hasome Luka 4:16 watubwira nta kibazo eh ntacyo aravuga ngo aviyoreriwe ku munsi w'isabato eh aviyoreriwe ku munsi w'isabato ajya mu sinagogi siko bavuga ngire nubwo nta hasomye araruhuka noneho ndagira ngo dusome Matayo 15 ubwo Yesu yanyuraga mu murima ari kumwe n'abigishwa be ku munsi w'isabato bibiri bavuga ngo nuko baca amahundo abigishwa ba Yesu baca amahundo ku isabato abafarisayo barabwira ngo mwigisha ni iki gituma abigishwa bawe bataje ari kintu kimu mazi bagiye kurya Yesu nawe arabasubiza ngo ni iki cyatumye Dawidi arya kubyashinganywe mu nzu y'Imana arya imitsima yashinganywe ku munsi w'isabato arangije ababwira ngo nkundi imbabazi kuruta ibitambo ndababwiza ukuri yuko umwana w'umuntu ariwe mwami w'isabato ibyo urabihuza utebere nabi uko mbihuza hari Kristo avuga ariya magambo bamaze guca ariya mahundo yaravuze atese yarababwiye atese inka yawe yagwa mu mwobo ku isabato ntuyikure impamvu amategeko yabananiraga nuko umwami w'isabato yari ataraza ariko aho aziye niwe wabashoboze Pawulo yaravuze ngo ushobozwa byose na Kristo umpa imbaraga ayo mategeko byari byarabananiye yabashoboje kubisohoza kuko yataza amategeko yarabaremereraga bari bafite amategeko bagenderagaho ageze kuri 2040 ariko atavanyeho amategeko 10 y'Imana ayo ngayo yari amategeko y'imihango yasuraga Kristo uzenda kuza amaze kuza abashoboza kuyakomeza natwe ubwacu ntabwo amategeko tuyishoboza tuyishobozwa na Kristo n'iyi sabato nitwayishobora nta nubwo twanayiruka ngo tuyishobore ariko kubwa Kristo turabishobora ntabwo rero navuga yuko Kristo yaje kushyigikira yuko abantu bapfobya isabato cyangwa bahitesha agaciro kuko twabonye ku isabato ngo ni umuheto ugenda ukahuza irema rya mbere n'irema rishya ry'igihe tuzacungurwa tuvanywe muri isi njye nakubajije iriya sabato yindi ivugwa mu baheburayo ibice biri umurongo wa 9 reka tubaze dusome kuko bibiliya iki ishaka irashaka ko dusoma nanjye nakubwiye abaheburayo ibice 4 umurongo wa 9 haravuga ngo iyo Yosua aza kubaruhura cyaje Imana ntiyari kuvuga iby'uwundi munsi uriya munsi wundi ni uwuhe
utari sabato dusome tubanze dusome twumva icyo bibiliya ibishaka kuvuga abahebura y'igice cy'4 umurongo wa 9 umurongo wa 9 kandi urabizi ko hano urabizi ko nose we kidivenye ufite reka duhere hano ku murongo turahera ku murongo wa 8 wa 8 wa 9 kandi murongo wa 9 cyangwa mbona yego yego reka tere arabo kandi abaheburayo igice cy'4 mu murongo w'9 ehera kuwa 8 ufate nuwa 9 reka duhere hano duhere ku murongo wa 3 oya aho twatugiye muri totoroji oya ntacyo manuka wiruka bibiri ishaka kuyisoma neza uyihera haruguruka ukanayihirutsa hehe soma twihuse naho twebwe ubwo twizeye kwinjira muri ubwo buruhukiro ubwo yavuze iti yarahiranye umujinya wanjye nti yego ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye yego ari bwo Imana yaruhutse irangije imirimo yayo imaze kurema isi yego kuko hariho aho yavuze iby'umunsi wa 7 biti Imana yaruhutse imirimo yayo yose ku munsi wa 7 yego kandi nanone ngo ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye nuko rero ubwo bisigariye bamwe kubwinjiramo babandi ubwo bisigariye bamwe kubwinjiramo ubutumwa bwiza bakaba barabujijwe kwinjiramo barabujijwe kwinjiramo no kutumvira Imana yongera gutoranya umunsi ni uyu munsi ivuga ivugira mu kanwa ka Dawidi nubwo hashize igihe kirekire cyane yamagambo yamaze kuvugwa haruguru ngo uyu munsi nimwumva ijwi ryayo ntimwinangire imitima urakoze cyane reka tuguma aho ngaho mpite tujya kwa Apostle Liliane tukiraho Bernard bibiri yavuze ngo babandi nubwo hari bamwe bari barabujijwe kubwinjiramo urabyumva rero nuvuga ngo hari abantu batigeze bumvira ubwo buruhukiro bw'Imana hari abantu bababujije kwinjira muri ubwo buruhukiro ngo Imana yongera gutoranya undi munsi urabyumva neza undi munsi none se kuki uyu munsi niba ari kiruhuko kuki tutafata uwo munsi w'icyumweru ari nawo Yesu yazutseho icyo kiracyumvise neza niba harabaye mwa ry'isi abayuda abafarisayo bagerageje kwica Yesu icyo kintu urumva urumva ku cyumweru udafite akamaro ku cyumweru dore impamvu nta kamaro hafite kubera iki mbwira icyabaye Yesu amaze kuzuka hari umunsi mukuru yigeze akoresha umunsi wa nkubwira umunsi mukuru wabaye ariko ngiye mu kiganiro kandi nyoboye ikiganiro umunsi mukuru wabaye kuba Yesu yarazutse ubwabyo nibwo butsinzi bukomeye icyo kintu wacyumvise neza nuvuga ngo mwa kwisi buriya ibintu umuntu yishimira uzi ko umuntu yapfuye ukongera ukamubona yazutse icyo kintu cyumva neza ariko umunsi wo kuremwa n'umunsi wo kuzuka ibyo bintu wabyumvise neza rero numva isabato nakubagiye ngo si isabato niko gakiza uti yego apostle isabato ni agakiza uyu isabato ntacyo yamarira umuntu aramutse atizera Kristo twidushobozwa byose na Kristo duha imbaraga kuko ntabwo kuba ari agakiza ari uko nakubwiye yuko yakiza umuntu isabato nta nicyo yakumarira uramutse wiziritseho yonyine ntacyo yakumarira ikiza icyo kimara ni uko twumvira ngo kumvira biruta ibitambo niba twumvira Kristo tuzitondera n'amategeko ye ninja kwa Apostle Liliane icyo nkubaza cyanyuma tujye kwa Apostle kuntumwa Bernard uyu munsi uremeza neza nk'umudivantiste w'umunsi wa 7 kwa mwijuru hazajya abadivantiste baruhuka isabato gusa baruhuka kuwa 6 cyangwa hari nabageni bandi n'ayandi nabandi bantu bataruhuka isabato ariko bakirijwe bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza bazajya mwijuru ibintu n'ibibiri ijuru si ijuru itanga ijuru itangwa n'Imana icyo nzi cyo nuko bibiri tugaragariza yuko ko bazajya mu ijuru bazaba bakomeza isabato soma Yesaya 56 uhereye ku murongo wa 22 kugeza 23 reka tuhasome abazaba ariko ndagira ngo tugende cyane mu isezerano rishyashya unjyane mu isezerano rishya kuko isezerano rya kera bibiri bavuga ngo iyo sezerano rya mbere riza kubahirizwa Imana ntiyajyaga gushyiraho irindi sezerano rya kabiri uremera isezerano rya mbere ryarubahirijwe cyangwa ryarashenjwe irya mbere ryarubahirijwe ritubahirizwe irya ntabwo ryubahirijwe nk'uko byari bikwiye ariko Kristo amaze kuza kuko niwe watinze iteme ry'icyadutandukanyaga icyo gihe abantu bamaze ku
imihango ivuyeho uwo byasuraga agaragaye Kristo yaraje bya bindi byose araza arabyuzuza kuko yaravuze ati ntabwo amategeko y'Imana akwiriye gupfushwa ubusa niko hariya mu ijambo ry'Imana havuga ahubwo ko dukijijwe n'ubuntu ariko n'amategeko atavanywe tujye kwa Apostle. Apostle Bibiliya iravuga ngo twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye ku mirimo yacu Paul yanditse mu Baroma twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ese Apostle isabato no kwizera Yesu Kristo no kwihana ibyaha hubahirizwa isabato cyangwa hubahirizwa kwizera Yesu no kureka ibyaha ubaho kwizera Yesu no kureka ibyaha naho isabato ni umunsi nabivuze ngo yavuga ngo mbese dukora ibyaha nako dukora ibyo dukora ibyaha kugira ngo ubuntu busaze ngo ubuntu buvaneho reka dusome Abaroma igice cya karindwi ariko Yesaya ayo magambo yose yagiye yavuga Yesu yabivugaga Yesu ataraza ku musaraba ubwari n'ubuhanuzi ari n'ubuhanuzi kandi yahanduraga uzaza bivuga ngo Yesu amaze kuza niwe mwami w'isabato urugero rwose bonekera muri we niko no muri Mariko havuga ariko hakavuga yuko ari umwami w'isabato nayo ari amategeko ya mbere yatwaraga ibigande impamvu Yesu yanze kuza kuyuza kuyatesha agaciro kwari kugira ngo atereka akabambire ntacyo bakoze nge ndashaka kumenya igihamya kigaragaza yuko amategeko y'Imana yavuye umva mfashije apostle igihamya kibigaragaza cyo muri bibiri igihamya kibigaragara kibigaragaza cyambere Yohana 3:16 kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka uwizera Imana atarimbuka Yohana 3:18 abafarisayo bafata umugore wasambanye ntabwo bigeze bazana umugabo wamusambanyaga ahubwo bazanye umugore wasambanye ku giti cye wenyine kuki basize umugabo uko amategeko yavugaga kuki basize uriya mugore wasambanyije umugore ntibazana uriya mugabo ngo bamuzane n'umugore bavuga bati mwigisha twafashe uyu mugabo n'uyu mugore basambana kandi itegeko dore rivuga gutya ni rya Mose kuki ritubahirirwa Yesu yasubije uriya mugore yanditse ibyaha byabo hasi urumva yego kwandika ibyaha byabo hasi nuko muri abo bari bamuzanye bari barasambanye na Mariya nabo barabanyabyaha urumva ndetse yagendaga yandika uya niko yirivuga ntabwo tuca bari barasambanye na Mariya bari barasambanye na Mariya ndetse akagenda yandika amatariki basambaniragaho umuntu yaza yatera akajisha agasanga mu baterwana amabuye na warimo agahita yikubura akagenda ntabwo rero ibyo byavuze yuko ubwo Kristo yari amaze kugirira imbabazi Mariya aribyo byakuyeho yuko Mariya nawe yamugaragarije neza yagize kuko yari icucuye bibiliya niko itubwira agura amavuta y'amadana araza yacubura ku musatsi we atanga igitambo cyo kwihumanura kuko Imana Yesu yari yaramugiriye ubuntu igitambura cyemera se igitambo ndakemera igitambura cyemera cyo kwihumanura cyemera cyangwa se none ari amavuta nubwo bitagaragaye nk'igitambo cy'uko yatambye inyamaswa cyangwa ikinkuko abambere babigiraga nishimwe yaramugaruriye ni nkaho byabaye nk'igitambo ariko nishimwe mu yandi magambo umuntu niba kugiye neza niba guhesheje cyaguhesha umugisha ugomba kugarura umugisha noneho sasa tukiraho ngaho itegeko ryarubahirirwa cyangwa ryarasheshwe itegeko rya Mose ryarubahirirwa cyangwa ryarasheshwe yuko bateraga umuntu amabuye yuko bagayakoze icyaha biriya amategeko ya Mose ya yandi na yasuraga Kristo y'imihango none Kristo nyira y'amategeko yari yamaze kuboneka yamaze kuza n'uzamurijwe ntabwo itegeko rya Mose ntabwo ryari rigifite agaciro kuko ryasuraga ari yaraje itegeko rya Mose ntabwo ryari rigifite agaciro yuko icyo gihe itegeko rya ariko na amategeko y'imihango sa y'Imana amategeko y'Imana yanditswe n'urutoki rw'Imana ntabwo ari Mose wayanditse ayo ngayo yandi na Imana yari yahaye Mose ngo ijisho rihorerwe irindi gutwi guhorerwe ukundi mbese umuntu wicaga undi nawe bamwice cyangwa bamutera amabuye bafata agasambu nuvuga ngo yari itegeko shingiro byose byari ibintu by'amategeko yari ariho mu gihe cya Mose ariko bitavanyeho amategeko yitwa dekaragu
rwose amategeko 10 ari y'icumi yaya ndavuga ngo nukwice nugasambane nukagira ute nugashinja ibinyoma mugenzi we nugapfukamira ushaka reka tujye kwa Apostle twumva tumwe umwanya uhagije Apostle tugeze iwawe Bernard aragira ati amategeko y'imihango amugiye cya Maria kudaterwa amabuye Yesu yasanze yari amategeko ya Mose y'imihango none amategeko y'imihango ubwo ni doctrine mu yandi magambo ubu rero dusanze ko umudivantiste atugaragarije amategeko y'imihango y'amadini n'amatorero akagira ati rero ariko amategeko 10 yo yagumyeho kandi muri ayo mategeko 10 harimo n'iry'isabato nawe ni kubyemera ntago ngewe mbyemera kubera ko Imana yatanze ari amategeko 10 mu gihe yari tarohereza umwana wayo Yesu Kristo mu isi kugira ngo aze gucungura umuntu ntago twa nta buntu bwari buriho ahubwo abantu bagiraga gute bubahirizaga amategeko iyo wahagararaga mu mategeko wabaga wubahirije ibyo Imana ishaka noneho ubu ngubu ubwo rero kubera ko Imana yatanze umwana wayo ikinye Kristo kugira ngo abishunguye ibyaha byacu ntago dutwarwa n'amategeko ahubwo dutwarwa n'ubuntu bubonekera muri Kristo Yesu bivuga ngo ubuntu ntago bwari buriho kubera ko Yesu yaratagira gute yarataraza mu isi ahubwo twayoborwaga n'amategeko ntago tugumye kuyoborwa n'amategeko kandi ngo dutwarwe n'ubuntu uko ari bibiri oya ahubwo dutwarwa n'ubuntu kuko ubuntu bwaje busimbura ya mategeko yatwaraga bariya ba kera bari barahawe amategeko n'Imana ari Imana yandikisha urutoki kigogo bivuga ngo rero icyasimbuye ayo mategeko ni Yesu wabumbuye igitabo imbere y'Imana Data akayemera kuza gucungura umwana w'umuntu noneho rero arangije dukirizwa mu buntu bwe duherwa imbabazi mu buntu bwe dukomerera mu buntu bwa Kristo bivuga ngo ayo mategeko aracyari mu bya kera Yesu atarajya ku musaraba ndumva ariho uwo mupapa ndimo kumusanga umukozi w'Imana amen urakoze Apostle Liliane tugaruke kwa Bernard kandi turi hafi yo gusoza ikiganiro Bernard ndagira ngo dusome ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 5 umurongo wa 18 nidushaka duhere kwa 14 baravuze ngo ariko arabasubiza ati data arakora kugeza n'ubu nange ndakora nicyo cyatumye abayuda barushaho gushaka kumwica kuko uretse kuzirura isabato gusa ahubwo ahora yiyita n'Imana ko ari se bwite akigereranya nayo Bernard ibingi biro bivuga iki Yesu yaziruye isabato Abafarisayo abasadukayo bajya kumurega ibirego bidashinga bitabyina ko yakijije abantu ku isabato gukiza abantu ku isabato bitemewe ko yakoze ibintu bitagaragazwaga mu mategeko ya Mose hanyuma akaba yaziruye isabato ko Yesu yaziruye isabato wowe urabivuga iki Yesu yakoze icyaha cyangwa yakoze neza Yesu nta cyaha yakoze urakoze cyane ari yabashubije ko oya nta cyaha yakoze kuko impamvu nta cyaha yakoze bari impaka bamugishaga zari impaka nk'izo bari baramenyereye imbere ariko noneho batari bamenyana Kristo ubwe ntabwo bari bamuzi kuko yari bibiliya iravuga ngo yaje mubi ngo ariko abe ntibamumenye gucyakora bamwimi bakizera izina rye yabaha ubushobozi bwo kuba abana b'Imana niko biritubwiye noneho hariya Kristo impamvu bamugishaga impaka mu by'ibyo ngibyo nuko yaje agira ngo avaneho bya bindi nk'uko bo bari biteguye yuko azaza kubavana ku ngoyi z'Abaroma azaza kubabatura ku buretwa babagamo n'ibindi byabaga bibarimo by'imbese bari baramenyereye kuva na mbere ariko we yarabuze ati ubwami bwanjye si ubw'iyi se atubwo ubwami bwanjye n'ubwo mwijo ahariya ni naho hagaragaza yuko igihe bamugishaga ziriya mpaka we yirindaga muri byinshi ahubwo akagerageza uburyo bwose abacogoza kuko nabo ubwabo ngo hagati yabo hari harimo uruntu bari batari bamenyerana batemerana yego aho bamariye kubonera imbaraga kuko yarababwiye ati cyiza nuko ngenda ati kuko nintagenda ati ntabwo muzahabwa imbaraga ati ko ninge n'umufasha azaza ati nuzasanganya imitima y'abana n'iyabasa yego bamaze Kristo amaze kujya mu ijuru bamaze kubahabwa imbaraga y'umwuka wera niho rwa runtu rwabavuyemo batangira noneho kwisobanukirwa ubwabo batangira no gusobanukirwa n'umurimo Kristo wari waramuzanye kuko ni naho ubutumwa bwiza busa naho bwatangiye ku bantu Kristo umurimo we yari yararurangije aho rero ntabwo navuga yuko Kristo yigeze avanaho ibyo byose nk'uko yabuze hano ati ni mu nkunda muzitondera amategeko yawe yego nkuko nanjye nitondeye ya data
Bernard turi hafi y'umusozo. Turi hafi y'umusozo. Ndagira ngo amosi ibicu 8 umurongo wa 4 n'uwa 5 ushobora kwasoma kuko abantu benshi babandara ku isabato najya ngo tubwire abantu badukurikirana kuri Kwizera Royal TV n'abantu baza kureba pini ipini nzi hasi ya harya yitwa iki foundation abantu baza kureba hasi kuri Kwizera Royal TV pini za gupiningwa foundation ya Apostle Mukabadegeriliane ndagira ngo amosi hano abantu baravuze bati nimwumve ibiyemwe abashaka kumira abakene no guca abatindi bo mu gihugu mukavuga muti mbese ukwezi kuzijima ryari kugira ngo tugure imyaka n'isabato irashira ryari kugira ngo duhununure ibigega by'ingano dutubye efa dutubure shekeri tubesheshe iminzani y'uburiganya yego isaba tirarangira ryari tubesheshe abantu twagiranye aha mwakunze kuvuga yuko kuvuga mu isezerano rya kera twakunze kuvuga twakunze kubabwira mu isezerano rya kera ugasa nkaho mutaha gaciro none nange reka nkwere kano muri Yesaya igice cya 56 nagira ngo banze usubize iki kintu nuvuga ngo aba bari abadivantiste siko bimeze barabisabato bavuga batese isabato irarangira ryari kugira ngo duhunike tugure ingano na efa duhunike dutu iminzani tubesheshe iminzani kubesheshe urabizi kubesheshe urabizi tubeshe gushukisha nuvuga ngo umuntu naza n'ibiro 30 by'ibishyimbo ndabugira kare ibiro 51 ibiro 9 ndabikatisha umunzani ndawugoronzura ndawuriganya Yesu yemera uburiganya cyangwa Yesu yemera abafite agakiza kaboneye Yesu kandi abana badive babikoraga bisabato yenda bishoboke ko bari abadive kuko ntabwo batugaragarije ko bari abadive nta nubwo muri Bibiliya hari abadive bahanditse handitse isabato Bibiliya handitse isabato kandi Bibiliya si y'abadive Bibiliya ni y'abantu bose kuko twese tuyihuriraho iki kintu suragisubiza hiki biremewe ko abantu bibwa ku isabato oya kuko abantu benshi hari umuntu ushobora kumara umwaka atajya mu rusengero ariko cyangwa se ukwezi ariko akamara umwaka akamara imyaka 5 ari umudivi yarakuriye mu kidive ntari nditoro yagiyemo ariko akavuga ngo saa 12 nizigera iminzani ndayifunga abanyishyura amafaranga bazanyishyura ejo bizagenda gutya gutya ariko mu gihe isabato itaragera ugasanga ibiri jana abyisa ibiro 89 yakase umunzani kugira ngo yibe ese iyi sabato twabonye abo ngabo kwebwe biravuga ngo urinde ucira mwene surubanza cyo ntabwo turi abacamanza kandi ngira ngo basuba ndagira ngo bisubize urumva ubundi buryo abantu niba nk'ubu yenda ushobora kugira gutya ntabwo wavuga ko yenda mwitorero urimo ari abantu b'inzozoke gusa inzozoke ubwo bishatse kuvuga ikintu inzozoke ni abantu beza yenda batakora ibyo ari abantu b'intungane gusa ibintungane mu yandi magambo no mwitorero ry'isabato harimo abanyabyaha amatorero yose harimo abanyabyaha nta hantu namwe hatari abanyabyaha kuko bibiri ravuga ngo turi mu isi y'icyaha ntabwo turarangiza urugendo turacyageragezwa n'umwanzi abo umwanzi ashobora kubagerageza ariko hakaba n'abandi beza batabikora batibisha iminzani kandi ngira ngo bamwugenda hari n'abuzi bose bacuruza mu buryo bwiza abo ngabo n'ubundi bashobora kuba bahari bibisha iminzani bakora ibini reka tubanze dusome isa 56 duhere ku murongo wa 3 konsigaje iminota iheze ku murongo wa 2 yenda reka bariho mpe hahirwa umuntu ukora ibyo n'umwana w'umuntu ubikomeza akeza isabato ntayica akarinda ukuboko kwe ngo kudakora icyaha cyose kandi umunyamahanga uhakwa ku Uwiteka ye kuvuga ati Uwiteka ntazabura ntazabura kuntandukanya n'ubwoko bwe kandi n'inkone ye kuvuga iti dore ndi igiti cyumye uko Uwiteka avuga ati iby'inkone ze z'amasabato yanjye zigahitamo ibyo nishimira zigakomeza isezerano ryanjye nzazishyirira urwibutso mu nzu yanjye no mu rurembo rwanjye nzihe n'izina riruta kugira
abahungu n'abakobwa nzaziha n'izina rizahoraho bitazakurwaho kandi abanyamahanga bahakwa kuwiteka bakamukorera bamukunze izina rye bakunze izina rye bakaba bagaragube umuntu wese akeza isabato ntayica agakomeza isezerano ryanjye abo nabo nzabageza umusozi wanjye wera mbanezereze mu nzu yanjye rusengero ibitambo byabo byoswa n'amaturo yabo bizemerwa bitambirwe ku gicaniro cyanjye kuko inzu yanjye izitwa inzu yo gusengerwamo n'amahanga yose urakoze cyane Bernard turi hafi gusoza turimo turasoza inkone ni iki inkone ni iki ko numvisemo ngo n'inkone zanjye ibyo bavugaga inkone zabagaho uzamurijwe kuko zabagaho kera inkone zabagaho kera biri amagambo yahanuwe n'umuhanuzi Yesaya mu gihe cy'abagaho abantu b'inkone b'inkoreraga hato babagaho wibuke ko no mu gihe cya Yeremiya bafatwa abitwaga inkone nibo babafataga bakabaroha mu rwobo na ba Danyeli ni inkone zabafataga abo bantu babagaho bakoraga ibintu by'ubugome bahaswe n'abami babaga bari bicyo gihe abo ni ijambo ry'Imana riko aho rero ntabwo turemeranwa tujye kwa Apostle Liliane bakunzi bakwizera Steve na channel ya foundation ya iyobowe na Apostle Liliane ndagira ngo mukurikirane kuko ntabwo Bernard kugeza ubu arasubiza ikibazo cy'abakunzi bakwizera Yesu TV Apostle Liliane tusoza ni iki wavuga mu gusoza kuko je ntabwo nanyuzwe ni kiganiro ikintu navuga ngewe cyambere gikuru nuko Yesu azagisubukura urakoze cyane azagisubukura ikintu navuga cyambere nuko Yesu ari we mwami w'isabato ikindi cyongeye Yesu niwe buruhukiro bwacu yego niwe impfubyi zijyamo zikakira upfubyi niwe abapfakazi bageramo bakarya bagateta niwe buri muntu ngo ageramo akaruhuka gakira indwara ye naho ko amere cyangwa ku wakabiri cyangwa ku gatandatu ariyo sabato ntabwo yagukiza indwara atariho Yesu ivuga ngo Yesu rero niwe tuboneramo byose kandi ni umwami w'isabato n'uburuhukiro bwacu niwe mahoro yacu ni umwami mwiza ni inshuti nziza ni igitambo ndetse akaba n'umutambyi cyaba ari ikimenyetso cy'inyamaswa nk'umudivantisi w'umunsi wa karindwi wabwiririshije ubutumwa bw'iz'ibitabo amahanga yose yewe ntabwo nahamya ko urukingo rwa koronavirusi ari ikimenyetso cy'inyamaswa yego kuko ikimenyetso cy'inyamaswa kiri mu bundi buryo butari ubwo ngubwo sawa nshuti bakundwa rero mwarimu dukurikiranye kuri Kwizera Yesu TV tubibutse ko mwari muri kumwe na Apostle Mukabadege Liliane na numukozi w'Imana guturuka mu itorero ry'Abadivantiste munsi wa karindwi umuvugabutumwa Ngirinshuti Bernard ni n'umubwiriza butumwa w'ibitabo abo bita abakoproteri hanyuma rero ndagira ngo muze gukurikirana iki kiganiro mpaka hagati ya Poso Mukabadege Liliane uyoboye itorero ry'umusozi w'ibyiringiro mu Rwanda i Kigali Nyarugenge ku Kimisagara ukaba uri mu mahanga nugera mu Rwanda no rusengero rwiza cyane rw'umwuka wera w'Imana ntuzabure kuza guteranira muri rusengero rw'Imana wewe na Poso Liliane hanyuma rero ndagira ngo buri muntu wese iki kiganiro reka tukigire episode ya mbere episode ya kabiri mbere na wabyemeye ko tuzagisubiramo mbere nari yemeye ko tuzagisubiramo Apostle tuzagisubiramo dusanze Yesu Kristo akunda imbabazi kuruta ibitambo atubwiye yuko ijambo ritubwiye ko ari umwami w'isabato rero kubw'ibyo haracyari uburuhukiro bubikiwe abana b'Imana reka dusabe Bernard watanga nimero zawe kugira ngo abantu bashobora kukubaza iby'isabato bene wanyu babadive bari mu Burayi bakakubwira mukozi w'Imana Bernard wakoze kuba ikiganiro wagiranye na Apostle Liliane na Pastor Claude hanyuma watanga nimero ya telefone urakora Prisi guteranya 150 gukurikizeho karindwi magana abiri mirongo itanu yego
karindwi umunani magana abiri mirongo itanu karindwi umunani makumyabiri na gatanu makumyabiri na gatanu icyenda gatandatu icyenda gatandatu ijana na mirongo inani n'icyenda ijana na mirongo inani n'icyenda. Ubwo ni ukuvuga ngo abari mu mahanga hanze y'u Rwanda ni ugukora prisi magana abiri na mirongo itanu mugakurikizaho nimero yabahaye. Yitwa Ngirinshuti Bernard, ni umugabo w'Imana. Ariko urubatse cyangwa ntiwubatse? Ndubatse, mfite n'abuzukuru. Arubatse, ufite abuzukuru bangahe? Batatu. Abana ni bangahe wabyaye? Abariho ni batandatu. Abana bariho ni batandatu, muri batandatu ufite abuzukuru batatu. Uri umusaza. Oya, ni batanu abariho. Abariho ni batanu. N'abahungu batatu. Sawa, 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 sawa. Apostoli Liliane, mwatanga nimero zanyu, hanyuma mugasobanura na cano yanyu. Ariko soza, foundation, kuki wayise foundation? Foundation ni ukuvuga ngo ni fondasiyo. Fondasiyo ni ukuvuga ngo ni uguhuza. Guhuza. Urashaka gukora igikorwa kimeze gite kugira ngo uyite foundation? Imamu nayise foundation ni urufatiro. Urufatiro. Ni urufatiro. Fondasiyo. Ni urufatiro. Yego. Ivuga ngo rero uri gukurikirana akajya kuri cano yacu ya foundation. Yego. Yashyiraho urufatiro tugakomeza umurimo w'Imana. Byanditse mu Kinyarwanda cyangwa? Oya, ni foundation. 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 Mu Cyongereza. Foundation TV. Ariko apostoli uyishyira mu Kinyarwanda. Oya. Urufatiro TV. Ariko ntacyo bitwaye. So reka rero bari buyipinge irajya hasi kuri iki kinyamakuru. Reka mbahe nimero yanjye ya telefoni. Yego. Na plus magana abiri mirongo itanu. Yego. Karindwi umunani umunani mirongo itatu itanu gatanu icyenda kane. Plus magana abiri mirongo itanu. Karindwi umunani umunani mirongo itatu itanu gatanu mirongo icyenda na kane. Amen. Yesu abo umugisha. Ndi Apostoli Liliane Mukabadege, Imana ibarinde. Murakoze cyane. Nanjye amazina ni Pastor Niyonzima Claude. Prisi magana abiri mirongo itanu karindwi umunani umunani mirongo itanu na rimwe cumi na gatanu mirongo icyenda na karindwi. Ngira ngo kuri Kwizera Yesu TV urebye izina Pastor Niyonzima Claude kuri Kwizera Yesu TV turiho, muzakomeza kutubonaho kubwa Kwizera Yesu TV. Tubibutse ko iki kinyamakuru kibarizwa muri United States, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kikaba gikuriwe na Dr. Pastor Silas Kanyabigega. Ahuri nawe turagusuhuje muri Amerika, kandi twizera yuko Imana yo mu ijuru, mwese mwese uri bukore subscribe, nurangiza ukore share, ndazi neza ukari no kura kukazogera, kugira ngo dufatanye ivugabutumwa no kwagura ubwami bw'Imana. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Shalom, shalom. Amen.